ni ibintu bisanzwe ubundi bisabwa ahantu ahurirwa n'abantu benshi ko niba tuvuga ngo inzu igomba kuba yubatse yuzuye icyo ni ikintu gisanzwe igomba kuba itashobora kwemera ko amajwi yayo yasakuriza abantu batari muri ibyo birori ni ngombwa igomba kuba ifite umurinda nkuba murabizi ko hari ibibazo bijya bivuka kuva nkuba kubisa abantu ibyo ni ngombwa igomba kuba ifite ubwiherero ni ngombwa ntabwo abantu bashobora guhurira ahantu hatagira ahantu ho kwiherera ibyo ntibishoboka igomba kuba irekura umwuka ukinjira ibyo ni ibintu bisanzwe ntekereza ko nta kintu kidasanzwe gisabwa ahubwo iki ni uko abantu babyumva kandi bakumva ko ntabwo biri gukorwa kugira ngo bagire uwabuza gusenga ahubwo ni kugira ngo umutekano wabo ndetse n'ituze ry'abasengera bikorwe neza icya mbere cyo ni uko ni inshingano zacu nk'inzego za leta gukurikirana ko ibikorwa byose bikorwa mu gihugu bikorwa mu buryo buri bwo mu buryo bwemewe kandi mu bikorwa mu buryo butanga umutekano ku bantu babikoresha ariko uretse n'ibyo ku by'insengero byo by'umwihariko nuko nkuko mubivuga muri 2018 hari harabaye ubugenzuzi ndetse hari abantu bagiye bagira ibyo basabwa kugira ngo bafungurirwe ariko nyuma baza kumvikana urumva abantu basengesha iyo abijeje ati bituzabikosora cyangwa tuzabikosora akenshi turabizera kubera ko dukurikije ubundi ko tubizera cyangwa ko tubemera ariko nyuma mu minsi yashize byaje kugaragara ko hari ibindi twagiye dukomeza kubona twagiye tubona abantu benshi basengera ahantu hatemewe ndetse hagashyira ubuzima bwabo mu kaga mwagiye mwumva abantu bapfira rimwe na rimwe ahantu basengera hadashobotse ariko uretse n'ibyo twagira ngo tunarebe niba ibyo twavuganye koko byarakozwe niyo mpamvu rero twavuze tuti reka twongere dukore ubugenzuzi turebe koko niba abo abafite ibyo basabwe barabikoze ndetse turebe niba hataba hari n'ibyavutse nyuma kimwe no gukumira ko hari ibintu bidasobanutse byakomeza gukorwa ahantu hasengerwa niyo mpamvu rero twakoze ubundi bugenzuzi dushyira hamwe inzego zose turavuga ngo reka turebe ese ibyangombwa bisabwa ngo ayo mazu asengerwamo cyangwa se ahantu hasengerwa ese birahari ese bafite inyubako zuzuje ibisabwa ndetse tunarebe niba ayo madini amatorero n'indi miryango bishingiyeho niba bafite ibyangombwa byemewe na leta mu Rwanda ubu hakomeje ubugenzuzi bw'insengero na kiliziya n'ubugenzuzi bwatumye zimwe mu zitujuje ibisabwa zifungwa mu gihe hategerejwe ko ba nyirazo bubahiriza amabwiriza akubiyemo urutonde rw'ibyo izo nsengero zigomba kuba zujuje Jean Paul Turatsinze afite ibindi kuri inkuru hirya no hino mu gihugu hamaze iminsi hakorwa ubugenzuzi ku nsengero na kiliziya harebwa niba byujuje ibisabwa ku buryo abahasengera baba bafite umutekano harimo kureba niba hasengerwa hafite isuku ubwiherero imbuga zishashemo amapave ibikoresho bituma amajwi adasohoka kuba byubatswe hakurikije igishushanyo mbonera cy'imyubakire izidafite imirindankuba n'iziyoborwa n'abadafite impamyabumenyi zisabwa ibi byatumye hari zimwe mu nsengero zo hirya no hino mu gihugu zafunzwe kubera kutabyubahiriza abayoboke b'imiryango ishingiye ku myemerere basabye ko bahabwa igihe bakitegura kuko kuzuzuza ibisabwa bisaba ubushobozi twagiye kubona tubona ubuyobozi bw'umurenge buraje nk'uko n'ubundi turimo twubaka hano batubwira ko baje kudufungira kiliziya turababaza tuti se kubera iki bati ntabwo mwujuje ibisabwa hano ni mu byondo ni mu bitaka turifuza ko mushyiramo amapave tureba amapave rero yajya hano tubona bitugoye cyane bahita bakubitaho icyapa mbaha nimero za padiri mukuru wacu wa Ndera baradufungira baragenda twebwe rero ikibazo dufite ubu turimo turubaka kiliziya nshyashya kuzana amapave ya miliyoni 50 na kiliziya yacu itaruzura twumva ko nk'abayobozi bakuru ba kiliziya baza bakatuvugira nibura tugakomeza ikuzura bakanadufasha ikuzura vuba ariko gukora ibi biratugoye bavuga ko nta mapave dufite mu mbuga bavuga ko tudafite ibyuma bikumira amajwi yo gusohoka hanze ni ibyo batubwira ariko iyo insengero zifungwa cyane kenshi mu bice bitandukanye bituma habaho icyo twakwita ubwihebe cyangwa se depresiyo kuko abayumva nta handi ari bugena byaba wa wundi atanywe inzoga ugasanga yisanze mu nzu
inzoga undi agasanga isanze mu biyobyabwenge rimwe na rimwe imiryango hari yubakika kubera ko bagiye mu rusengero bumvishije ubwo butumwa bwiza bukiza ubwo butumwa bwiza bubahumuriza nko mu ntara y'iburengerazuba hamaze gufunga insengero 950 mu gihe cy'iminsi 3 mu ntara y'amajyepfo hamaze gufunga insengero na kiliziya 582 mu karere ka Musanze insengero na kiliziya 185 muri 282 zasuwe zafunzwe nyamara muri rusange aka karere kakaba gafite insengero na kiliziya zigera kuri 317 gusa ngo igiteye impungenge ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze nuko mu bugenzuzi bakomeje gukora hari aho usanga hari ahasengerwa n'abantu hatemewe nko mu tubari twahinduye insengero mu buvumo buherere mu murenge wa Musanze ku musozi wa Ndabirambiwe ndetse n'ahandi hashobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho y'abaturage Tobari Kayiranga yavuze ko ibi bigira ingaruka ku bayoboke b'imiryango ishingiye ku myemerere tumaze iminsi tugira ikibazo cy'inkuba zikubita abantu ikigamijwe ni ukugira ngo abantu barebe uko aho hantu ha abantu ese abantu bayobora izo nsengero bafite ubuhe bushobozi bafite certificate kuko umuntu ujya kwigisha abantu 300 umuntu ujya kwigisha abantu 1000 yagombye kuba afite ubumenyi bw'ibyo ababwira hari aho rero usanga abantu badafite ibyo bababwira ahubwo kubera amarangamutima y'abantu baba bashaka gusenga akaba ashobora no kuba banayobya umuntu ashobora no kubayobya ariko ntitwakirengagiza ko hari n'abantu usanga basengera ku misozi ukabona umuntu agiye mu buvumo abantu badashobora no kujyamo ariko kubera ko yizera ko agiye gusenga akajyamo kandi ashobora kuhahurira n'ikindi kintu cyashyira ubuzima bwe mu kaga ushobora no kumugwaho hari n'abirirwa ku misozi basenga ibyo byose ni ibiri kurebwa kugira ngo abantu babashe kugirwa inama ariko n'ibituze nabyo babashe kuba hafungwa aho ngaho 185 rero basanze hari byinshi cyane bitujuje muri ibyo ngibyo bikeya navuze aho usanga hari abantu baziyobora badafite ubushobozi aho usanga aho hantu nta mirinda nkuba ihari hari n'izo tugeraho ugasanga abantu barasengera mu kintu cy'igihangari kituzuye aho ugera ugasanga nta natuwareti ihari ibyo byose ni ibintu bigenda birebwa ihuriro ry'imiryango ishingiye ku myemerere ryatangaje ko kuwa mbere w'icyumweru gitaha aribwo abariyoboye bazaterana ari nabwo bazagira icyo batangaza ku bugenzuzi mu nsengero bimwe mu bigenzurwa mu nsengero na kiliziya bishingiye ku itegeko rimaze imyaka 5 rishyizweho igenzura rikaba rije nyuma y'igihe cyari cyatanzwe ngo abo bireba babe bujuje ibisabwa turacyagerageza kuvugana n'inzego za leta zibishinzwe ngo zigire icyo zitangaza kuri ubu bugenzuzi bw'insengero na kiliziya Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali Rwanda aho leta irimo ifunga insengero ivuga ko zitujuje ibisabwa birimo ibikoresho bituma amajwi adasohoka hanze ibirinda nkuba n'isuku Eric bagira ubusa arakurikirana iyi nkuru Mu bice bitandukanye ijwi rya Amerika yazengurutsemo cyane ibyo mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo yakunze kubona insengero na za kiliziya zifunze witegereje ku nzugi z'imiryango hagiye hariho amabaruwa yanditswe n'umujyi wa Kigali afite impamvu zigira ziti kumenyesha hamenyeshwa umuyobozi w'itorero cyangwa padiri runaka ukuriye kiliziya ko aho ayobora hafunzwe kubera kutubahiriza amabwiriza ahagenga nko kutagira imirinda nkuba ku nsengero ibikoresho bituma amajwi adasohoka hanze n'ibindi ni icyemezo kimaze iminsi 3 gitangiye gushyirwa mu bikorwa kuri santrali ya Gasugi twahasanze umuzamu icyarimwe n'umukristo gatolika ubona ko aho basengeraga hashaje ariko ku ruhande batangiye kuhubaka kiliziya bwana Ivarise twagira mungu yatewe ishavu n'icyemezo babafatiye ibyo batubwira rero byo gushaka ibyangombwa ntago byakunda kubera ku rusengero twa turi mu rushaje niyo mpamvu rero byatubabaje byatumye duhagarika n'inyubako twawe turimo ubu murerekeza he byatuyobeye natwe uyu mukirisitu gatolika agasanga ubutegetsi bwari bukwiye guca inkoni zamba n'abasaba imbabazi kugira ngo bongere badufungurire noneho tubashe kuba twabona amaturo n'umuntu nk'uko twayakuraga mu bakirisitu tukabasha kwiyubakira kiliziya n'ubundi tugakora ibyo dusabwa umanutse hepfo gato hari itorero ADPR rya Murindi Madame Esperance uzanye inzoga niwe asengera icyarimwe ashinzwe kwakora amasuku aha ni hafunze babaye babihanganiye kuko hari ibigaragara ko bagerageje gukora ku rusengero rwabo hari aho yemeranya n'iyi gahunda yo gufunga insengero ubutegetsi buvuga ko zitujuje ibisabwa ibyiza ubibona imbere iyo babikubwira ntubyumva ariko ubona ibyiza bije imbere yaho kiga niba nkumva neza uremeranya n'abari gufunga insengero kugira ngo bagire ibyo bamwe buzo oya nibyo byiza ariko ntango mbarwanye buriya hari ikintu kizakosoka Egide tuyishime n'umukristo muri ADPR uku gufunga arabibona mingaruka kubatari bake
y'insengero zihari hari benshi bivana mu bwigunge bakajyayo bagasenga bakaramya bakahimbaza ariko y'insengero zifungwa cyane kenshi mu bice bitandukanye bituma habaho icyo twakwita ubwihebe ntabwo itorero ryakabayeho rifite abantu rifite toilette imwe ijamo abagabo n'abagore n'abana ni byiza ko abantu bagira isuku icya kabiri ahantu hitirirwa Imana hakwiriye kugaragara isuku ubu ni Pasiteri Mporana Jonas Matabaro niwe uvugira amadini n'amatorero mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda Pasiteri Mporana avuga ko amategeko n'amabwiriza atagombye gushyirwa mu bikorwa mu buryo bumwe mu mijyi no mu byaro y'abantu batuye mu cyaro bafite insengero aho abantu batuye urusengero rukwiriye gusa neza rukaruta amazu yabo ariko nanone tiwasaba umuntu uwo nguwo utuye aho ngaho ngo nashire amapave imbere y'urusengero niwe wenda yahaba tiwamusaba icyo atabona ahubwo yahashira imbuga nziza akatunganya ikindi mvuga ni uko ba bandi batuye mu giturage iyo basenga ntibacuranga ibyuma bavuze ingoma abo bavuze ingoma ntiwabasaba soundproof Ijwi rya Amerika yashatse kumva icyo abahagarariye ihuriro ry'imiryango ishingiye ku myemerere mu Rwanda bavuga kuri iyi ngingo ariko ntibyadukundiye. Ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere mu Rwanda RGB gifite mu nshingano imiryango ishingiye ku myemerere cyahisemo kohereza Ijwi rya Amerika itangazo cyageneye abanyamakuru muri rusange. Itangazo umuyobozi mukuru wa RGB Usta Kayitesi yatwoherereje bigaragaramo bimwe mu byo insengero za Kiliziya n'imisigiti bigomba kuba byujuje birimo kureba niba bifite ibyangombwa byiyandikwa kureba niba abayobozi b'amatorero bafite impamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi mu by'iyobokamana n'ibindi aha tujuje ibisabwa abagenzura bahita bahafunga abahasengera bagategekwa kubibanza kubyuzuza tuganira n'uvugira amadini n'amatorero mu ntara y'Amajyaruguru yatubwiye ko byanze bikunze ibi byemezo bizabagiraho ingaruka hari abantu bari bafite ubukwe bari busezeranye kuwa gatandatu noneho uyu munsi bakaba bamufungiye yari afite ubukwe iyo bagiye inama bamenya ubwo bukwe uburyo bwakorwa kuko icyo dukeneye ni kururutsa imitima y'abanyarwanda hakwiriye kuba ubuvugizi none iyo abantu batiteguye rero tekereza ko bagirwa inama kuruta guhita babafungira u Rwanda ni igihugu cy'amahoro u Rwanda ni igihugu cy'umutekano u Rwanda ni igihugu cy'isuku u Rwanda ni igihugu abaturage bumvira bakubaha ubuyobozi gutanga inama no kuja inama biruta itegeko rihita rifunga inkubi yo gufunga insengero kiliziya n'imisigiti yaherukaga mu mwaka w'2018 icyo gihe amahanga yanenze ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame ko budatanga ubwinyagamburiro ku benegihugu Perezida Kagame yabasubije muri aya magambo muri ibyo bihugu bafite n'ikibarinda ingaruka mbi muri ako kajagari ariko wowe ntacyo ufite kandi barabizi ko ntacyo ufite nukuvuga nkubwo nta udafite ikikurinda ka kajagari bagushyizemo nako kajagari nta nicyo kakuzanira enewe ntacyo kaguha duteguriye inkuru ijwi rya Amerika ntiyari yakamenye imibare yose hamwe mu gihugu ku nsengero za kiliziya n'imisigiti bimaze gufungwa televiziyo y'igihugu yatangaje ko mu burengerazuba mu minsi itatu hari hamaze gufungwa izigera kuri 950 mu majyepfo 528 mu gihe mu karere ka Musanze konyine mu majyaruguru y'u Rwanda hari hamaze gufungwa izigera ku 185 ehubugira ubusa ijwi rya Amerika ikiga